Yes. Ndabashuhukije bakunzi banjye kabisa. Ni wa muhungu wanyu wakunze ubu nk'ibisanzwe. Kuri kamera turi kumwe na Keve. Keve, umeze neza ariko? Yeah, njye meze neza. Wakunze ubu nk'ibisanzwe. Kuri kamera turi kumwe na Keve. Keve, umeze neza ariko? Yeah, njye meze neza. Ah, niyo mpamvu nyine najyaga numva ngo mu mujyi, mu mujyi. Ariko nyine niyo mpamvu nifuje kubasura cyangwa Wana, mu mujyi izuba tubasha kuba twakorana ikiganiro neza kandi ibintu bikajya mu buryo. Wari wagize imbogamizi ngo uriya mukobwa Gogo ngo ndamukunda, yego, nicyo kibazo wari ufite. N'ikibazo njye naje mfite wari wibajije. Reka musobanurire icyo kibazo. Uriya mukobwa Gogo ni umuntu ushima Imana, witonda, umeze neza kandi ubona ko nta kintu atwaye no mu buzima busanzwe. Niyo mpamvu kimwe muri ibyo ngibyo mba mvuga, ariyo mpamvu mba nanga message kugira ngo nabo babe babasha, nabo cyangwa nawe abe yabasha kucyumva. Abe nyine yakuramo nka message cyangwa akaba yanyandikira tukabasha kuba twabivuga. Niyo mpamvu rero mba nkubwira ati njyewe n'ubundi nk'ibisanzwe uriya mukobwa namukunze kuva kera. Niyo mpamvu uba ubona abantu bose gahunda nyine ari yayindi nyine ari kugenda batubisanya. Yes. Rero urebye ubu ndamukunda cyane kabisa uriya mukobwa. Ariko se buriya ngiye ndibaza wenda reka musunikire nka message nk'ahantu yaba ari hose, ukaba wamenya ngo se uriya mukobwa cyangwa. Ariko nyine gusa nyine ngewe uko mba mbibona nk'abafana bankurikira cyangwa bakurikira Gogo, bakaba nk'umuntu waba umuzi cyangwa nyine wo mu nzira zitandukanye, tukaba twabimukugeza. Mukaba mbasaba nuko abantu bari kunyumva bambwira uwo mukobwa wacu Gogo ko mukunda kabisa. Umva njyewe bitari ibyo ngibyo no kwiyahura nakwiyahura paka uriya mukobwa mubonye. Nabyo birimo. Uriya mukobwa Gogo, uriya mukobwa impamvu mukunda, uriya mukobwa ni umuntu ushima Imana, uri w'umuririmbyi kabisa. Uriya mukobwa nicyo kintu gituma mukunda cyane. Urebye nyine wasanga nyine ari ibyo ngibyo mukundira.